Ibihe byiza cyane kuri mwebwe mwese mukunda Rayon Plus. Twarabishimiye, mwaratwishimiye, ni na byiza cyane kuba mukomeje kubana natwe. Uyu ni umunsi uri special cyane, ni umunsi nyo gukorana ikiganiro n'umuntu nanjye numva nishimiye cyane kuba mbonye bwa mbere mu maso yanjye, ndabizi neza yuko nawe uri buze kwishima. Ici dans notre studio, je suis avec notre nouveau directeur technique au Rayon Sport. Bienvenue ici au Rwanda, Dylan. Bienvenue ici Rayon Sport. Urakoze cyane. Biranshimishije. Ouais. Mais mon première question, bienvenue au Rayon Sport, mais quelle est votre première impression en arrivant ici à Kigali? Une grande impression. J'ai adoré les... Ni umujyi mwiza cyane. Nakunze vibe yawo kuva nagera ku kibuga cy'indege. Nasanze ari umujyi ukangutse, ufite ibidukikije kandi ibidukikije bingwa neza pe. Ijoro ryakeye nashoboye kujya muri restaurant, zenguruka hirya no hino, nsanga umujyi ufite ubuzima rwose. Mfite amatsiko yo kuvumbura ibindi byinshi. C'est impressionnant. Mais c'est qui Dylan? Alors, je suis coach. Ndi umutoza, maze imyaka 25 nkora akazi ka directeur technique. 25 ans. Natoje ibyiciro byose kuva mu bato kugeza mu bakuru. Nabaye directeur technique muri club yo mu majyepfo y'Ubufaransa. Ngiye nkomoka i Cannes mu majyepfo y'Ubufaransa. Muri saison ebyiri zishize nari muri Paris Saint-Germain, aho nanishinzwe uburyo bw'imikinire no guhugura abatoza bo mu mashuri za akademi zacu ku isi yose. Aya mashuri ari mu bihugu 25. Ninjye washyiraga mu bikorwa uburyo bw'imikinire bwa Paris Saint-Germain. N'amahirwe nagize yo gutoza abakinnyi bakiri bato muri Paris Saint-Germain. Ubu nararibonye bufite agaciro. Ni byiza ko nabuzanira ikipe nka Rayon Sport. Mais qu'est-ce qui a plus motivé des projets sportifs de Rayon Sport pour vous décider de lever de ce défi? Alors, déjà un choix personnel. Mbere ya byose ni amahitamo yanjye ku giti cyanjye. Nahoraga nifuza kujya mu mahanga. Nigeze kuzenguruka isi kabiri mu myaka 2 ndi kumwe na Paris Saint-Germain nsura akademi mpugura abatoza. Ibyo byashimangiye icyifuzo cyanjye cyo kuvumbura imigenzo mishya no guhura n'abantu bashya. Ni ngombwa kuri njye. Ça c'est très important pour moi. Et bon au Paris Saint-Germain, c'est un grand club. Paris Saint-Germain ni club nini nkuko Rayon Sport ari club nini. Ariko i Burayi, Paris Saint-Germain ifite abakozi bari hagati ya 500 na 600 hamwe n'uburyo bw'imikorere bwashyizweho. Igihe bambwiye ibijyanye na Rayon Sport, nakoze ubushakashatsi bwinshi kuri club. Nabonye abafana badasanzwe, ikirere kidasanzwe, amateka ya Rayon Sport, kuba baratsindiye ibikombe byinshi kandi nimwe mu makipe azwi cyane. Byankoze ku mutima. Mbonye ko ikipe imaze imyaka 7 itaratwara igikombe cya shampiyona, natekereje ko hari ibyo twakora kugira ngo Rayon Sport itware shampiyona. Si gusa, ahubwo n'imikino ya Afrika. Nagize nti reka tubikore. Nakoze kandi ubushakashatsi ku mujyi wa Kigali mu Rwanda. Mbona ni umujyi ufite vibe nziza rwose. Nahise numva mfite ishyaka ryo kuza hano. Donc, j'ai vraiment envie de venir ici. Maintenant, je suis ton étudiant. Tu es l'enseignant ici. Le quel rôle de directeur sportif dans l'équipe? Alors, effectivement, dans les clubs, dans les grands clubs, on a souvent... Mu by'ukuri, mu makipe manini hakunze kubaho umuyobozi wa siporo cyangwa technique, hanyuma umutoza n'abandi bakorana nawe. Ni ngombwa kutitiranya byombi. Uruhare rwanjye ruzaba gushyiraho politiki y'imikino hamwe n'ubuyobozi bw'ikipe, mbese kurema ADN ya Rayon Sport, kugarura ikipe ku isoko, tuyizamura ku rwego rw'i Burayi. Ni ukuvuga kuzana hano ibyiza bikorerwa i Burayi, ariko twubaha ibyo abafana bashaka, kuko abafana nibo b'ingenzi, batadushyigikiye ntitwashobora gukina. Icyangombwa ni ukugira iyo ADN kugira ngo amakipe yose kuva ku bato kugeza ku bakuze akina kimwe kandi shimishe abafana bacu, natwe tubonereho. Ibyo nibyo nzakoraho cyane ku makipe y'abakina by'umwuga, yaba ay'abagore n'abagabo. Bizaba bijyanye no gushyigikira umutoza na staff ye, ndeba ibyo bakeneye, n'abahe bakinnyi tugomba gushaka. Tugomba kandi kunoza imikorere y'ikipe. Niba dushaka kugera ku isonga kugira ngo tube icyitegererezo mu Rwanda no muri Afrika,
uruhare rwanjye ruzaba no gushyiraho ishami ry'ubuvuzi, ishami ry'amakuru data n'ishami rishinzwe gusesengura amavideo. Ku makipe y'abato tuzakenera gushaka abatoza kandi dushyireho uburyo bumwe bw'imitoreze nzakoranaho nabo. Méthodologie d'entraînement que je vais définir avec eux. Et pourquoi c'est kubera iki? Kubera ko dukeneye guteza imbere abakinnyi bato bafite ubushobozi bwo kuzamuka mu ikipe yo hejuru. Ibi ni ingenzi cyane kuri njye. Dukeneye abasore benshi bo mu Rwanda mu makipe yo hejuru, tukanabafasha kuvumbura ibibera muri shampiyona z'ahandi ku isi. dans d'autres championnats après. Comment Dylan il va collaborer avec le staff technique de Rayon Sport? Ça va être des réunions quotidiennes. Hazabaho inama ya buri munsi. Nzaba mpari buri munsi n'umutoza tuganira ku mupira w'amaguru, akeneye iki n'iki yiteze. Tujye kuzamura urwego, dusezerane n'abakinnyi kugira ngo dushyigikire indangagaciro y'ikipe. Une charte avec les joueurs pour respecter les valeurs du club, pour respecter l'entité du club. Parce que ce qui est important aujourd'hui, un club fort. Ikipe ikomeye ku isi aho ariho hose habanza ikipe hagakurikiraho umukinnyi. Niba bamwe batubaha club, ni njye ugomba kubikosora. Ikibabaje hazamo no kubafatira ibihano, nubwo nizera ko bitazageraho. Et c'est d'accompagner si le coach veut. Niba coach akeneye ibitekerezo byanjye ku bijyanye na football, nzabimuha rwose, ariko tuzirikana ko ari we ushinzwe ikipe, aho nta rujijo rukwiye kubaho. Laquelle philosophie de Dylan? Alors, j'ai beaucoup regardé un petit peu ce qu'aimaient les fans du Rayon Sport. Nagerageje gusesengura ibyo abakunzi ba Rayon Sport bakunda. Nasanze bakunda umukino wo gusatira, bakunda abakinnyi bacenga, bagakunda umukino wihuta cyane, abakinnyi bahagije mu rubuga rw'amahina kugira ngo haboneke ibitego. De joueurs dans la surface pour marquer et à la perte de ballon. Mu gihe cyo gutakaza umupira, nasanze abafana baba bashaka ko abakinnyi bahita bawusubirana ako kanya. Ibi bijye kuba imigenzo yacu. Tubashije kubikora dutyo, abafana bazifuza ko turenzaho. Ibyo nibyo dukeneye. Ariko mu kuba wa mbere muri shampiyona y'uyu munsi, ugomba kongeraho n'ibindi, nko kumenya aho uhagarara mu kibuga. Amakipe yose akomeye yo mu Burayi hamwe n'amakipe meza yo muri Afurika muri Champions League niko bigenza. Gukina muri ubwo buryo si ukugumana umupira gusa, ni ukumenya uko ugenda mu kibuga, ugashakisha amahirwe yo gukina wisanzuye kugira ngo abo ku mpande babashe gukina neza. Ni uburyo bwo gukurura adversaire kugira ngo umukino wo ku mpande ukinwe neza, arimo no gucomoka abo muhanganye. Tugomba kandi kumenya igihe cyo gukina umukino wihuta n'igihe cyo kugumana umupira. Intego ya mbere ni ugukina dusatira, ariko uyu mukino ukeneye abakinnyi bakoresha ubwenge. Niba uwo muhanganye akubuza gukomeza, ugomba kugumana umupira utanga passe de préparation. Iyi ni passe isubira inyuma kugira ngo utegure kongera gusatira neza. Ni ngombwa ko abafana babisobanukirwa hakiri kare. Passe isubira inyuma ntabwo ari ikintu kibi, ni ukwitegura igitero simusiga kugira ngo ukange adversaire. Icyo nkeneye ni ugutsinda adversaire, ni ugutsinda uwo duhanganye, tugatsindira shampiyona. On domine le championnat. C'est ton philosophie, mais comment tu vas l'adapter à l'identité du club? Il va falloir déjà trouver les profils de joueurs. Tugomba gushaka abakinnyi bafite ubushobozi ku mpande, kandi ikiruta byose ni ukumvisha abakinnyi iyi filozofi. Dans cette philosophie-là, la philosophie dont ntabwo ari filozofi Dylan asanganywe, si filozofi nakuye ahantu ntazi, niyo nabanje gutegura mbere yo kuza muri Rayon Sport, nyuma yo gusesengura ibyo abafana bifuza, nyuma yo gusesengura football y'u Rwanda, ndeba video nyinshi za football y'u Rwanda na video za Rayon Sport. Filozofi nababwiye nihariye Rayon Sport gusa. C'est bon. Je suis très bien. L'autre question. What have you learned on Lion Sports? J'ai vu beaucoup de matchs. J'ai vu une dizaine de matchs. Narebye imikino irenga 10 y'ikipe.
perezida yanyohereje video. les vidéos. Mu by'ukuri ntabwo ari sezo nziza kuri Rayon Sport, C'est pas une bonne saison pour le Rayon Sport. kuko ku mwanya wa gatatu cyangwa wa kane n'abafana beza nk'aba dufite, ntabwo iyi sezo yabaye nziza pe. Habaye imvune nyinshi, impinduka nyinshi z'abatoza. Et ce qui sera important, Icyamfasha ni ukumenya icyo abakinnyi batekereza, kuko niba tuvuga kuri filozofi y'imikino, umwimerere w'ikipe n'ibindi, tudafite imitekerereze izira amakemwa mu kibuga, nta cyifuzo cyo kugumana umupira, guhanahana umupira, nta kwitoza buri munsi, ntacyo twageraho. parce que on vient de parler de philosophie de jeu, d'ADN de club, etc. Mais sans un état d'esprit irréprochable sur le terrain, de vouloir dominer chaque ballon, chaque passe, chaque mètre carré du terrain, et s'entraîner dur tous les jours, on pourra pas gagner. Voilà, donc moi c'est l'état d'esprit. Mfite kuganira na buri mukinnyi ngo numve uko sezo yagenze. Ngarutse kuri video narebye, ngendeye ku isesengura ryanjye bwite, Mon opinion personnelle, qu'on n'a pas. ntabwo abakinnyi bakinnye uko abafana bifuzaga. Ikipe yakinnye yugarira cyane, ntekereza ko byateje impagarara mu bafana, nubwo mbona ko bagihagaze inyuma y'ikipe yabo. Ibi byo bikaba ari byiza cyane. Toujours derrière le club, et ça c'est très très bien. La détection et le développement de jeunes talents sont essentiels pour l'avenir de Rayon Sport. Quelle est cela votre stratégie pour renforcer l'académie et intégrer le jeune de l'académie ou de l'équipe de jeunes dans l'équipe première? Ikibazo cyiza cyane, ndagushimiye. Pour moi, il y a deux points. Kuri njye hari ingingo ebyiri z'ingenzi. Iya mbere ni ukuvumbura impano nshya. Tujya gushyiraho itsinda ry'abashakisha impano. Un réseau de scouting avec des recruteurs. Et dans mon idée, Igitekerezo cyanjye ni ugutegura igerageza hirya no hino mu gihugu, ibyo bisakaza isura ya Rayon Sport, un peu partout dans le pays. Déjà, ça va développer la marque Rayon Sport pour les fans. Et deux, ikindi ni ukureba uko ikipe yazajya ikora imyitozo n'abakinnyi bakiri bato hirya no hino mu gihugu, tureba impano nshya. dans les quatre coins du pays, pour regarder les talents. Et Hanyuma izo mpano nshya zigaherwa imyitozo mu ikipe. donc, c'est Ibyo tuzabikora dufite uburyo bw'imikorere bwihariye, uburyo bw'imyitozo buzisanga mu mwimerere w'ikipe. qui va venir coller à l'ADN du club qu'on va mettre en place. Et de cette manière, Muri uwo mujyo, umwana w'imyaka 13 cyangwa 14 kugeza kuri 20 de la même manière. bazitoza mu buryo bumwe, ariko hariho itandukaniro nto ugendeye ku myaka yabo. Igitekerezo ni uko bose bahurira ku buryo bumwe bw'imyitozo. Intego ni ukugira umukinnyi ukiri muto winjiye muri club afite imyaka 14 azagere ku myaka 20 afite ubumenyi buhagije bwa tekiniki y'umubiri n'ubwenge kugira ngo yinjire mu ikipe ya mbere ahamye koko. Comment comptez-vous structurer la série de recrutement du club pour dénicher le meilleur talent tant au niveau national et que régional? Oui, déjà, ça va être de créer un réseau de scouting. Tugomba gukorana n'aba-agent bashakisha abakinnyi. Icyo Ce ni qui va être ingenzi. important aussi, c'est de créer une méthodologie de recrutement. Ikindi cy'ingenzi ni ukurema uburyo bwihariye bwo gutoranya no kugura abakinnyi. Bivuze ko wowe ubona umukinnyi mu buryo bwawe, nanjye nkamubona mu buryo bwanjye. Mu mupira w'amaguru buri muntu ashishoza mu buryo bwe. Igitekerezo ni uko dushyiraho uburyo bwihariye bw'imyitozo, tukamenya urwego umukinnyi wakinira Rayon Sport agomba kuba ariho, hakaba ibigenderwaho abashaka abakinnyi bazajya buzuza. Ikindi ni uko uyu munsi hari uburyo bugezweho bwo kubona abakinnyi byoroshye bwa video, statistics z'abakinnyi. Byaba byiza natwe tubigize mu gihe gito gishoboka. Des vidéos, des statistiques de joueurs, etc. Et ça sera bien de pouvoir s'équiper de ça à moyen terme. Tu as déjà commencé de faire cette connexion? Yego. Oh. Ubwo buryo bwo gushakisha impano bwaba bwiza ku bakina by'umwuga cyane cyane kurusha abato b'imyaka 14 cyangwa 15. 14 ans, 15 ans. Ça, c'est important. Ouais. Pour montrer la vision business et artistique du club, le football moderne repose énormément sur le data, la discipline tactique et la préparation physique.
Quels les outils ou méthodes modernes comptez-vous pour l'introduire dans la routine du club? Alors, très bonne question. Là ubajije ikibazo cyiza. Ngendeye ku byo nabonye, tuzakenera cyane ishami ry'ubuvuzi mu ikipe. au club. Ibi bizatuma abakinnyi basuzumwa buri munsi mbere cyangwa nyuma y'imyitozo. Faire les soins après les entraînements ou avant les entraînements. Ibisubizo bigahabwa umutoza kugira ngo agene ubwoko bw'imyitozo. Adapter la charge d'entraînement. On peut pas tout le temps Ntabwo iteka ryose habaho imyitozo ikomeye kuko hashobora kuvuka imvune mu bakinnyi. Donc l'objectif Intego ni ukugena imyitozo ishingiye ku buryo saison iri kugenda n'uko match zapanzwe. Reka nongere ngaruke kuri Paris Saint-Germain kuko ariho mvuye. Urugero rw'uyu mwaka nta myiteguro ihagije yakozwe kuko saison iheruka yari ndende. Byatumye bagira imvune nyinshi, ariko umutoza Luis Enrique yitwaye neza mu gutegura imyitozo, aha abakinnyi iminsi y'akaruhuko cyangwa ategurira buri mukinnyi ubwoko bw'imyitozo bitewe n'uko ahagaze. Ibyo yabigezeho bikesha ishami ry'ubuvuzi, data n'imyitwarire y'abakinnyi mu mikino. Tugarutse kuri Rayon Sport, tuzakenera rero guteza imbere ishami ry'ubuvuzi, amakuru mu mibare Rayon data ya buri mukinnyi kuko hari uko coach abibona, nanjye directeur technique abibona ukundi. Ni amakuru afatika yadufasha kuganira n'umukinnyi. Urugero tumubwira duti turabona utiruka bihagije, tukanamwereka uko imibare ye ihagaze ugereranyije n'abandi bakinnyi bagenzi be ndetse n'abakinnyi bakina mu mwanya umwe nawe mu makipe atandukanye yo ku isi, aho igipimo ngenderwaho ari ibirometero 35 ku mukino, tukamwereka ko we yirutse ibirometero 28, aho bizadufasha kuganira nawe tukamufasha kuzamura urwego. D'autres joueurs à ton poste au niveau mondial, la référence c'est par exemple 35 km/h dans le match, bah, tu as fait 28, alors que la référence pour un milieu c'est 35. Et là on va pouvoir avoir des discussions avec les joueurs et l'aider à progresser. Ikindi ni ukugira uburyo bugezweho bwo gusesengura video. Ndabizi ko ubwo buryo buhari muri Rayon Sport. Icyo twakongeraho ni ibikoresho byatuma dukora neza isesengura rya video kuko ni ingenzi cyane mu bakinnyi. Quelle est votre vision pour Rayon Sport à l'horizon de 2 ou 3 prochaines années? Ibyifuzo ni byinshi. Mbere na mbere ni ugutwara igikombe no kugarura shampiyona muri Rayon Sport. Ramener le championnat au Rayon Sport, ça c'est le plus important. Le deuxième, c'est de se qualifier. Hagakurikiraho guhora mu marushanwa nyafurika cyane cyane Champions League. Tugomba kuba beza tugatsinda buri match. On va être le meilleur de nous-mêmes à chaque match. Donc l'ambition c'est de gagner tous les titres. Voilà. Et la deuxième ambition à moyen terme, c'est de rayonner en Ligue des Champions ou à la Coupe des Confédérations, donc en Afrique. Ariko inzozi zanjye ku mushinga naganire na president cyane cyane ko ariyo mpamvu ndi hano, ni ukugera ku matsinda akomeye hamwe n'abakinnyi bato bakuriye mu ikipe. Mu myaka 3 cyangwa 4 ndashaka kubona Rayon Sport itwara ibikombe bya shampiyona kandi ikagera kure muri Champions League hamwe n'abakinnyi bayo kuva kuri 50% kugeza kuri 60% bazamikiye mu ikipe kuva mu y'abato. Ibi bizatuma abafana baterwa ishema n'ikipe yabo kandi ubu buryo buzaba ubugenderwaho mu kuzamura impano nto muri Afurika. Le rêve de chaque supporter de Rayon Sport est de voir le club briller sur la scène continentale, Champions League ou Confederations Cup. Pensez-vous que le club aujourd'hui, les fondations pour lui parvenir rapidement? Alors, je connais pas encore toutes les fondations. Kuko aribwo nkihagera ntabwo nzi ishingiro ry'ikipe. Uruhare rwanjye rwa mbere ni ugukora igenzura. Uko mbibona dushobora gukina Champions League, ariko icyo nibaza kugira ngo tugere ku mukino wa nyuma ibintu byose bikenewe byubatse neza. Pour arriver en finale, est-ce que tout est réuni au club pour qu'on y arrive?
ishami ry'ubuvuzi rirahamye, umubiri w'abakinnyi wateguwe neza, twasesenguye amashusho twifashishije ibikoresho bigezweho. Ibyo byose biri mu nshingano zanjye mu rwego rwo gushyigikira umutoza kugira ngo abashe gukora neza akazi ke ka buri munsi kugira ngo yigaragaze ku rwego mpuzamahanga. Le Gikundiro sont connus pour le sportif le plus passionné ou exagéré du pays. Quel votre message souhaitez-vous pour adresser aujourd'hui pour le premier jour de travail? Continue à être passionné. Ndabasaba gukomeza kugira ishyaka, gukomeza kudusunika cyane. Uko badusunika niko natwe tuzamura amahame yo gukora neza. Nibakomeza kudushyigikira tuzaba beza kurushaho. Ibyo nibyo bizatuma tugera ku bikombe. Ariko muri saison habaho n'ibihe bigoye. Ni ibihe bishobora kutagenda neza nk'uko tubyifuza. Nibyo bihe ubundi abafana bagomba kudusunika ariko mu buryo bwiza. Icyo nabizeza ni uko tuzubaka ikipe izagera kure hashoboka, tuzibanda no ku mpano nshya mu bakiri bato, tuzubaka ikipe izatwara ibikombe byinshi kugira ngo tugere ku nyota abafana ba Rayon Sport. On sera à la hauteur de l'exigence des supporters. Tuzatanga ibyo dushoboye byose, nicyo nabizeza. Mfite inyota yo kuzahura n'abafana ba Rayon Sport mu mikino no mu buzima bwa buri munsi. Nongere mbisubiremo, mukomeze mudusunike cyane kuko ngiye gusunika abantu bose mu ikipe kugira ngo barusheho gutanga ibyo bafite byose kugira ngo ikipe igere ku rwego rwo hejuru rushoboka. Alright, ni ikiganiro cyiza nagiranaga na Dylan, turaza kukibashyirira mu Kinyarwanda kugira ngo mubashe kucyumva muri benshi cyane, kugira ngo mubashe kumva intego ndetse n'ibyo agiye kutuzanira muri Rayon Sport. Ni directeur sportif mushya w'ikipe ya Rayon Sport. Zajya n'umwanya muri no kuganira n'abayobozi b'ikipe ya Rayon Sport batubwire kuki ubari bwo Rayon Sport izanye directeur sportif agiye gufasha iki kipe ya Rayon Sport. Ese sezikurikira yari buze gufasha iki ikipe ya Rayon Sport. Mwakoze cyane, nimukomeze mukane subscribe, nimukomeze mu sharing izi video kugira ngo byose bikomeze kugenda neza cyane.